Ariko se mwana wanjye, noneho koko ibi ni ibiki koko mwana wanjye? Ihangane mwana wanjye, si wowe gusa, ubundi ubuswa we yagiye koko. Ubu se ubu ko nta n'amafaranga mfite koko, ubu kukunda kujyana kwa muganga gute? Iwe mama, ndapfuye. Ineza mwana wanjye, ihangana. Ariko se ubu sinamenye we wanga gutanga mituweli? Ubu se umwana wanjye napfa koko? Ubu se ubu sinamenye we, ubundi aba yagiye azi ko yabyaye koko? Ubu se kuko mwana wanjye ubu koko se aba yagiye koko? Gese murimo kandi ni ibiki? Umwana wanjye ararembye wa mugabo we, kandi nakubwiye ngo ujye utanga mituweli ntiwabyumva. Ubu se umwana wanjye kuko Ngaragwaye bakumuzanye muri mu butike bw'abaguranga mwenye umwana wanjye ngaragwaye ngo ngora mituweli, toceceka nga. Nese ntabwo twamubyaranye? Amateka aho Ntabwo ngaho. twamubyaranye? Kuki udatangira umwana mituweli? Reka nibarize umwana wanjye. Umwana wanjye ararembye, ngo umubaze, uramubaza se? Karame, wabaye iki? Amatwi ari konje. None se wanyweye amazi ntabwo Nese bukira? uje kudushinyagura, wajya utanga mituweli ku gihe. Urabona umwana wanjye arajyanwa n'iki kwa muganga? Ngiye kuranga abagabo, ubundi wajya ubyara bushoboye kurera. Ubu se umwana wanjye Ashoboye ntapfa kurera. ndagenda. Ariko se oya, uretse ratini ngo utabeshye kuko ratani umutwe uri kujya. None se uri kubona ari kukubeshya? Urabona uyu mwana atarwaye, yaje kugutekaho imiti. Iyo ine wagwaye rata, iyo ihagurukire mwana, ihagurukire, ihaguruka, haguruka mwana. Iyo uzi ko afite n'umurombe mada, nuko se Sinkubwira gutanga mituweli se ukananira? Ariko se mituweli? Ntabwo umuntu aba amujyanye kwa muganga se? Undi nuvuye ku kazi waje tukajyana umwana kwa muganga koko. Ku kazi? Nese ntabwo uvuye ku kazi, waretse tukajyana umwana kwa muganga koko? Ariko se papa, aho mvuye nta kintu bandamiye, ariko se ubundi wavuye kumusomera ahantu hari? Ase nzajya ndahoramo umwana wanjye imibirizi, imibirizi, ubundi iravura imibirizi ni ibinini. Ubundi wazatanze mituweli buri munsi, ko utabura ayo unywera ariko ukabura ayo utangira abantu mituweli? Mubirizi niwo muti batuvurishaga natwe iwacu. Babavurishaga iwanyu, ariko ntihari kera. Ubu n'imibirizi y'ubu ntigikora, atajya utanga mituweli ku gihe. Ubu se ndajyana? Ntabwo umubirizi igikora, basi akatasha karakora, ariko madara kumwe naca agaciro. Ngaho ugenda ujye kubihamura wowe ubizi, njyewe ntabyo niyizeye. Ubu se umwana wanjye arera, ndakubwiye ko imibirizi ivura igihe nayimuhereye ko itamuvura. Ariko se mada, guma kwirizariza gutyo, urabona biratanga iki? Uraje umwana aza apfira aha ngaha ngo uri None se ubundi none se ubu ako wajya ngaho. Ureka kujya igihe wagira ngo ntabwo kiba cyane. Ese undi ko ufite inshuti nyinshi, wajya ukareba umuntu uguze udufaranga tukajyana umwana kwa muganga? Aha si wumva ko rero uvuze agatekerezo keza? Ariko se kandi inshuti, mada, biroroshye, inshuti mfite ni maburakindi asimbikaho. Nese wajya ukora ko bakuguriza udufaranga, basi mwijyanira umwana kwa muganga? Se mbanze kwa maburakindi. Ariko umugabo wanjye agira vuba, umwana ararembye, witekereza cyane. Reka mbaze ko asimbikaho. Mva madamu, reka nze mbike kano gahoro mu nzu, nze mayi ngende. Gira vuba rwose, gira vuba we. Kagire vuba. Ariko madamu, uze kumara n'utuzanywe, umwe n'utuzanywe. Ariko umugabo wanjye, igihe ushaka udufaranga tujyana umwana. Ngaho reka mbe ngiye, reka mbe ngiye. Ujya he, ujya he? Hari umuntu ugiye kureba hano hari. Amezi abaye angahe, abaye angahe? Ndumva ahari Wikiga ujya muri byinshi, amezi abaye amezi 2. Ndabyibuka bose, ariko rero Umugabo rwose watuma hari akabazo nari mfite nari ngiye gukemura gatoya, ibihangane. Akabazo nose nijye ushinzwe kureba imbabare zose ziri hano mu gihugu? Nijye ufite inzu njyenyine se? Oya, ni ukuri. Oya, Tubabarire. umva mubwire ukuri, ubwize ukuri rwose, umbabarire, ndagushakira. Aya nda. Ukwezi kwa mbere kwapfura hamwe ngo mbabare ngo ndayagushake abaye abiri. Ni ukuri wa Nyine, mugabo rwose tubabarira umwana araturembanye. Dore umwana yagwaye. Tubabarira ni Rwose yagwaye. Umwana njye nabyaye abana batanu nsigaranye umwana umwe. None mwe murimo murandatira ngo umwana wanjye yabuze amafaranga yo kwishyura agiye gutaha. Mwishyure amezi abiri 20 mereza. Ni ukuri umva ariko mubwire rero. Amafaranga ndayaguha pe. Mbabarira ndayaguha. Ibyo byanda birambiye ariko ndakwide naje mbyiteguye ubundi wowe sanzwe nkuzi. Singiye dore ngenda hafunga kuko ngiye igihe wahera umbeshya. Madamu wanjye ntakiryama yirirwa ashaka amafaranga yohereza umwana mwe muraho muryamye mu nzu yanjye muragaramye nawe yubatse mutarya neza. Gusa uyu mugabo yatubabariye kuko basi umwana wanjye akazana udufaranga duke tukamuvura. Kugira ngo twe ntitwabyaye. Nukuri tubabarire. Natwe twarabyaye. Rwose tubabarire. Mwishyure cyangwa se musohoke. Nukuri tubabarire turayagushakira. Genda guhana niki? Ku inzu ni yanjye ngiye ngasigana namwe. Mwaba Caritas. Mwumve mbe abatutsi b'iyi minsi nabo. Akose wambabarira mugabo. Iminsi baye ingahe? Nyine gabatse ngo fuka. Reka. Mujye gushaka n'abandi musaba imbabazi. Reka. Ibyo ngibyo byose mwayabonye. Akuna. Apu. Ndakuvuna ndabavuna ku rugi rwanjye. Ngiye gufungira ahangaha mpinguke inyuma hatagira umuntu umurikira. Reka. Apo. Taka. Agasigo kakinze koko. Urangurikira ndamuvuna kandi ugiye ndaguhonda n'ibyo bigofero bibi. Inzu niya mva inzu niya mva mada mugabo wawe amafaranga nimba nayo yakubwiye andi 20,000 wagize mu mugabo. Reka imwe narazigize ukwezi kwa mbere kwa fera kumurira. Reka namugabo tanyagirwa mugabo. Acombetse bene. Ariko si kuko wa mugabo uracyara ahangaha wambabara mugabo. Ariko wa mugabo kuko wagize ime wa mugabo. Kuko urakinze koko. Washenze gusa mwabatumbi. Nese ubwo uragiye. Nese wambaye ukazakingura amazi. Reka amafaranga yagushakira mugabo.